arabizi umukobwa aza kunsaba urukundo akazajya nyinginga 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 bigira igihe ndamwanga bigira umukobwa abantu bagira ngo ni prank bagira ni filme turi kwikinira umukobwa ndamwanga kabisa pe kuko nge nibaza gukuntu nyige gushaka umukobwa byari wabo mpani umva nyine sindi kubyake kuko cyo gihe nari mfite imyaka 21 nkibaza ngiye gushaka umukobwa utababyari wabo umukobwa icyo giye abanyamakuru bangwa gitumo bansanga nakoraga ncuruza injugu kwa gutya ngo aragukunda ngiye imana umukobwa ngiye umva nyine kubwira umuntu mwanda ukunda ndagukunda byarangoraga umukobwa no mbigezeho nanjye ndamukatira biranga umukobwa arahatiriza umukobwa amanutse pfira mu rugo kabinchuti no mukecuru yabaganiriza mukecuru nza kumbwira ati wa mukobwa kunda bashaka iki umunsi umwe yaje nagize anniversaire azanagize anniversaire mani bro yibane niziwe na meze neza urukumva hamba mu nzu yange ne gutya bajama baje kunsura gusa niranwe tunuzu dupeti misingi natunwe kabisa yamaze kunwa ngatungaye nuko umukobwa ebana numbaze nuko naryamanye nawe sinzi kuna ryamanye nawe kabisa birangije umugabo umukobwa yatambwa ko twite hashize ibyumweru bingaye hari hashize nk'ibyumweru mwa 2 niba atari 3 umukobwa ngo arambwira atwite ambwiye ngo aratwita ngo nambwa to okay nta kibazo none wa mugabo ngiye nza kumugeza igitekerezo ndambwira se eh man muhoza aratwite bigenze gute atejeje atakumbwira buri mwana wa mushaka nakina twaye urabona cyari mutoya urwumva man angira inama ndambwira se koko ndashaka gute ati none sasowe urumva gushaka ntago byakugora ufite abafana bawe ufite abantu bagusupportinga ba diaspora ati nagufasha mana nyine ibintu akabigira nk'ibyo byatari habwo kumara kubikora uriya mugabo ngiyewe urumva no umuntu twahere cyo gihe ngiyewe ndagenje kumugisha inama ndabwira ati ro wa mugabo we sibyo wa muntu ucite yange byagenze gutya na gutya urikumva ntabyenze gutya na gutya ariko ambwiye ko atwite se niki kintu umuntu yakora arambwira ati eh aratwite ubwo mwiya minsi yari ishize bari ba bantu nyine tu mbizi yari abantu nyine urumva ni uriya mugabo niwe waduhuje n'uriya mugore aho najyaga hose nibyo na umva rimwe na rimwe akadufata akadutwara akatugura akantu tugasangira nkafata moto naha undi akambwira ati reka muherekeze ngo mugeze imbere njye nkajya ngo ibintu birangirire naho ngaho sasa sibwo ambwiye ngo atangiye kungira inama yo gukora ubukwe yakumbwira na n'ijana mfite amubise swaga ndende ambwira ukuntu nzabona imodoka ambwira ukuntu azansapotinga anyizeza n'imodoka nzagendamo naho nzakora n'ubukwe atari kumuhoza mu bane ucama mbona ibantu umugabo aravuga ati niga ni iyingiyi kabisa inshuti ni iyi kabisa amafaranga utya kari ati ngo ngende isoba ubukwe bikini bike mani umuniga urumva uyu yabaye ishumi yanjye uri kumva ubukwe ibana bishyiramo imbaraga inama za buri munsi yari amumagara akambwira gutya na gutya bije z'ubukwe imodoka ambwira nazakura imodoka bafite pirime bro mu bukwe bwanjye gutya wari unahari nawe umugore mfasha nafata kuko nyinshi nari mbizi wa bana wakoze ubukwe ubizi neza ko ashobora kuba arimo akantu uzane no mu mafoto yanjye mu yandi mafoto yose narasekaga ariko byageze gutya aje kumagarira imanza yaramuretse ishaka gutya mbareke bakomezanye ngo turimuretse ubusugi abaniye umutima mube kubona umuntu uzi ko baryana umuntu ari no mu bukwe bwawe mana mbona mufashe gutyo nabwo ndamwitegereza sinzi niba n'abantu banabibonye hano muri babona amafoto agomba sinda kuki utari wishimye amurebaga nabi birangije umuniga abafashe mikoro ya nanjye nka data bukwe uyu ni umuhungu wanjye gutya na gutya ngo nemeye gutanga amafaranga 50,000 urumva umugore turabanye tumaze kubana ibyo ngibyo ndabizi na rekodi barazimpaye ndazifite bigera igihe umugore tubana rimwe avuga ati uva hane najya iwabo kwa kuntu bamumaze gukora ubukwe ukajya iwabo umukobwa ukajya ufata niyo mfatire mu mukobwa azajya igihe cyo kose nyine ni ukuza guca mu rugo cyo mwirembo umukobwa none birangije nyine
kamera na kutoka kucha mirembo kwa ibyo nari njaga ndi mu bintu byinshi n'ubundi kumushinga gufunga business. Nuno bwo birangije umukobwa namba no wese mu kugenda basuri mu gena mere mu buri abantu basuri. Sajya we na next week. Cyangwa mu bintu byumwe mwebi. Oge hagurutse mu rugo iwanje sanga. Yagurutse iwanje mu isaha y'isa. Moyo. Tamu gitondo. Tamu gitondo ajani wabukwirebe. Yita mu mashya. Iyo saha yahagurutse cyarinze bigera saa 8. Zijoro cyazo zo kumanywa saa 9 saa 10 amagara mugati se niba yanaba nase mba amagara mugati se niba yanaba basuye yagize akaza kwa na kazi kabaye kenshi akaba ari kwabona bakoze nange nagira ibindi bintu birangije yoba barambwira tureka nago riyaza nago riyaza kandi aje mu gitora ako makuna y'imitaneka aho yarare nsanga rero urikumva bigeze nyuma mani haso za life ubwo umugore byo ngibyo bivaho bigere nyuma business irahomba mbona amafaranga ndiye abagaruri mu ibyo bintu habumbona ibintu byashizemo kuko nge nabaga nigurukiye umugore kuryamana ushacyo koza cyo ibintu navuga ngo honeymoon we yabonye ibintu imaze gushaka n'inzo nikodeshaga amafaranga menshi wambwira buryo kituje Kigali niyo twabuzima nyine busa naho bwa koro ntanje nihunga muryi we kuko nsanga kuko ibyo ambwira nibyo umugore sasa no noya isi aba nk'inyamaswa yegegegegege arambwira ngo rimwe mu kwezi kubikora wahabaye iki ngo wapi ngo na santima kwa nini na santima ndamuga tu wala ibintu uri kumbwira nago ndi kubyumva aba nkubize ngo kwezi ubwo bwa mbere bwabanje kuzanga ubita icyumweru ariko ubwo none birangije ageze inaha umugore ahubwo niba arabonaga n'uwo mugabo kuko urumva twaribana gutyo nge nawe uri kumva ntago mbize umugore none sasa amva akajya hagara gutyo ku uri kumva kamubona gutyo ngo aracecetse agenda gutyo ku hewe we yageze akazajya hagara kamera gutyo ku ngo kuko akambwira yere ati nge na santima none ubwo niba abonaga n'uwo mugabo simbize bikubite kabiri umugabo nawe sasa bije bikurikiranye nshaka umwana wanjye ati umwana muzimu nuwawe gutya na gutya ngo nagufashije ibi nibi nibi ngo bonaga ngo ari muhe nabaga ngufitiye umuhisi shize umushikyura umugabo azaga mu kazi arambwa ati ariko yabanje razambwa ati miti biteze ati ni byiza ati ngo ndi umufana wawe kabisa ndagukurikirana urumva ati kuvana kera ibigano bya nabirebaga ngo okay nta kibazo ni byiza tu nanzogare yanyweye yarema nkwa Norris pivaho ngaho byenze byiza nka saa 8 akiraho ngaho tugiye gukinga arambwa ati rero buriya reka tuganire ngiye banyita banyita Shemusa mvukana na runaka gusihagane kubyo ngiye kukubwira nibigukomeretsa ati simize bite baraza banira ku kazi turaserera ubwaje n'umugabo kabaze nije bundi ese bwo nk'icyo giye barimo bakubwira gute bwo bari baje urumva baraje kuko bazi ko makora nyine ndi umuseriveri kwagura ibaze no umuntu araje baraje bashaka ko mbakira mane urumva baraje baje undi tugiye gukinga ako bushize nabwo bakaba barigeze kuza ariko byo nago ne mbitindaho bicara nka hariya ariko urumva baragarutse biba nk'ibintu babyukije mu mutwe wanjye urukumva baraje mu rugo baje batumiza ngo nige kubakira tudushagura mu ngo twakira we ndasuka ubona barabikoreraga iki nyine bo bano bantu bashaka mani kumbabaza urumva ibintu byose bakoze ntago bigeze bacika intege bikababaza cyane kubona umuntu wa muntu w'iruhande rwawe ahubwo bakugiraga n'inama ati se ubuzima gutya niki wakora gutya na gutya bikafata indi nero kavuga ati mama nawe musaza n'uriya mugabo mugende mujye gutanga inkwano kende mujye kunsabira umugeni mujye gutanga inkwano sinzi ibyo murumva na musore buri bugeyo urumva cyo kintu ko zafata umuntu ngo ati mugendane abari kumwizera kabisa tu abari umuntu wawe ngo na famiye zawe zari zimwizeye tazi mwizeye kuko baranavuganaga cyane ari umuntu nyine tuwe inshuti y'umuryango kandi akaba inshuti yanjye so bikababaza cyane kuba nari umuntu ati se mwana ahubwo mba nibutse nk'ibintu ambwiraga ati mwana nahise njya mu rugo njya kwibera mu rugo ndahukana nk'abandi bose
Nawo kanye nyine tundi ndagenda ndahukana bareka ngiye mu rugo no sinaje heko. Turasoje cyane kandi nizere ko mumeze neza mu nasi mu bice bigiye bitandukanye hose mu Dream TV tukatubana umunsi ku munsi umve ko tugusuje ahantu hose waba uherereye mu bice bigiye bitandukanye. Bana barundi mu nshuti zacu turabakunda cyane ujye mudushyigikira comment zanyu ngira nzibona umunsi ku munsi nkuko muri kubona uyu munsi kuri kamera za Dream TV nakoze urugendo naje gusura umuntu bita Kaganga. Uyu muntu kuri kamera za Dream TV hari abantu bashyashya batamuzi tugiye kuganira twumve story y'ukuntu bimeze n'umuntu ahuye n'ibibazo bikomeye cyane n'umuntu washatse urugo mu gihe cy'amezi umunani urugo rwe rurasenyuka aho umugore avuga ko atamubereye umwana mwiza aho umugore je yigira mu bandi bagabo ibyo byose ikigara tushye gukorana ari abantu bajya bavuga ati uyu muntu afite ikibazo afite depression ibibazo biramukomereye mwamwegera mukamuganiriza mukumva uko ameze rero nanye naje ngo muganize numve se afite ye mu meko amakuru mashya sahari na yahekura ko mu minsi ishize barimo bari kwiruka ku bintu bya gatanya barimo barashaka gutandukana tujya ngo tumenye byose ngo bimeze gute cyo kwakiye kuri Dream TV. Yeah, murakoze cyane. Nari mvuze izina ryawe Kaganga ariko hari nk'abantu batakuzi. Hari nk'abantu bashyashya kuri kino kiganiro akubwo yena banihose. Barumeze ute rero? Ya kabisa ndaho meze neza. Ndashima Imana kabisa. Nawe ndabona umeze neza aca mu minsi tutabonana. Hari hashize iminsi. Ndero kana cyane. Nuvuga ko buriya nk'ibibazo wahuye nabyo wenda cye cyari gishize umva ko ushobora kuba wariyakiye ariko naje kubona ikiganiro ahantu mbona ko ibintu bigenda biba bishyashya bisa nk'aho story ubu yivuka ivuga nk'iyabaye ejo ukabona ko ubuzima buracyari bwa bundi ibikomere biracyari bya bindi kandi bisa nk'aho harashize hajya harashize kingana gute nere ko byivugira nawe hashize umwaka mutandu derukana iwe hashize imyaka ibiri imyaka bise se ishize mutandukanye kuva muri 2020 na rimwe na kabiri iyo 22 mu matangiro y'umwaka imyaka ibiri giye gushira mu byukuri iyo umuntu arebye wenda buryo bakozemo ikiganiro akareba ukuntu umeze ababona ibikomere bisa nk'aho bitarakira aho wifuza gupimisha DNA ibintu nk'ibyo byose kubyakira wenda uburyo waba waragerageje kugira ngo byakire nago bwakunze cyangwa abo bantu nabo bahora baza mu maso yawe inshuro nyinshi ugasanga nawe kwa kundi umuntu aba yaraguteye igikomere akagenda agenda asubiza mubona impamvu wenda ibitarariye kuko wigeze guhunga igihugu ujya ntabwo ari ukugihunga wigeze ujya hanze ujya muri Kenya birangira ugarutse mu gihugu ariko wari ubikoze kugira ngo urebe ko wakwibagize icyo kintu yego kugaruka nawe nabwo dukorana ikiganiro bisa nk'aho uvuga ko ibintu bimeze neza iyo kesi usa nk'aho wayirenze ariko mu byukuri umuntu bibonye umuntu mushobora kuganira umuntu mushobora kuba muri kumwe ahita bibona ko cya kintu kitararangira wenda impamvu yaba ari iyi so impamvu ya mbere bundi nagiye kujya ngo guhaguruka mu Rwanda njye kujya hanze hano muri Kenya numvaga kwakira byawe no byari byananiye cyane numva ko nyine bishobora kuzare n'igihe ugasanga hari ibyo nkoze bitagakozwe bitari byiza nabonaga nyine ko byangiza hano kure niko kuvuga ngo reka ngende njye gushaka nk'ahantu ngiye mba nuje muri ngiye ni flashing dena nzagaruke numva ko muri ngiye nta kibazo mfite ko ndagenda ko niko byagenze njya hanze ndagaruka mu Rwanda ngarutse mu Rwanda ntazi nshaka akazi ubisanzwe gusa nabanje ubwo nyine mbanza gusitaraguringa kubura ahantu ho kuba urumva nagezeho naho naho hanze mbwa ngo ngiye murare n'utubazo tujye dutandukanye nyine birangora cyane kabisa biba ngombwa ko nafungirwa muri Kenya ubuzima nyine burangora n'ibirebire n'umuntu nawe bivuzeho nuko biba ngombwa ko mu rugo bishyura amafaranga ndafungurwa ngaruka inaha mu Rwanda ariko ngeze mu Rwanda bite nuko ubuzima bwari bugoranye cyane nahise njya mu rugo njya kwibera mu rugo ndahukana nk'abandi bose narahukanye nyine tundi ndagenda ndahukana bareka ngiye mu rugo no sinaje heko kuko urumva nari mfite ibibazo by'ura umugore gutandukana kwanjye nawe narabasha kwakira cya kintu ariko naho nziye ngeze mu gihugu nongeye kugira undi mwuka utari mwiza sinzi
natsinze nese nonje numva ngize wa mutima ariko nawe rekamba ni kwame mu rugo namaze mu rugo amezi atatu niryame nasoka ahubwo ndi kwitekereza ngira ngo ndebe ko ejo neje ubundi ari kintu nazategura cyazangira umumaro ejo hazaza kubiva icyo gihe ngira gutya nshaka akazi nabwo icyo gihe kandi kazi naje kubona kari akazi k'ubu serivier mu kabari by'abito ubu waiter nkora ako kazi k'ubu serivier ndagakora urufizi nabyo umuntu akajya ahoramo n'imbogamizi nyine z'abasinzi umuntu ukubona umuntu agufashe mu mashati bikama nyine gutekereza ukuntu ngiye ubwanjye nari mfite business zanjye nakoraga ukuntu mfite ibintu byanjye nuko ndi umuserivier nyine wumva ko bya ibintu bigize gute byane biranguye cyane so rero numva imbogamizi zikomeye cyane burya kubona urimo uracuruza urimo urakira nk'umuntu arasinze ageze gutya nshiriye mu maso ngatekereza nanjye ukuntu mfite akabari mfite abantu mbwira ati mbara abantu mubakire neza nabyo bikaba nk'imbogamizi bigahora n'imitekerereze yanjye hashize nkibaza niba token ishuri ryanjye ry'ubuzima ariko siryo herezo nkabasha kwakira nyine bya bintu nyine nkabyihanganira nakora akazi neza ubwo ako kazi nako kugakora bimwe na bimwe urumva ndi mu gihugu ubwo ndi gushaka ikintu kirama amahoro nyine muri njyewe birarenga kuko ni imbo z'aba bantu uyu madamu wanjye iyo nari narayisibye umugabo nayo narayisibye bamaze kubona ko urumva icyo gihe cyashize nabona babonaga bashyiraga babonaga ko ndeba stati zabo banye n'ibintu bicakiye bari gutembera utuntu nk'utwo ngutwo bari kugisenyi utuntu nk'utwo ngutwo nawe urabizi mani bro ubona nk'umuntu washaka no kugufungisha nabyo ndabikubwiraho rero ukabona nk'umuntu wahoze ari umugore wawe n'uwo mugabo bari muri chilling nyine ntabwo kibike ntabwo bibirebye ntabwo nyine nawe bitubyakira ukundi kuntu nyine tu numva nyine numva ndababayemo muri njyewe biza kugera igihe nyine tu bivaho mu mwese shize mushikyura umugabo azaga mu kazi arambwa ati ariko yabanje arazambwa ati miti biteze ati ni byiza ati ngo ndi umufana wawe kabisa ndagukurikirana urumva ati kuva na kera ibigano byana birebaga ngo okay nta kibazo ni byiza tu nta nzoga ari yanyweye yarema nko Norris bivaho ngaho byenze byiza nka saa munani akira aho ngaho tugiye gukinga arambwa ati rero buriya reka tuganire njye banyita banyita Shemusa mvukana na runaka gusihagane ku byo ngiye kubwira n'ibigukomeretsa ati simize bite tero buriya we buriya mwana buriya mama Megan ni inshuti yanjye uyu nawe ni umuvandimwe uyu mugabo nyine ngo ugiye uvuga nyine ibiki urikumva ntako icyo nakubwira cyo dosi ngango n'amafoto akanyeka amafoto yo mugore nuwo mwana nuwo musaza we turamwana biramwana n'uwacu kuboneje we ndumva yo no ibintu avuga ngo umuntu ngo ngarukuna umuntu abasha kugusenyera akavuga ngo umurage umuntu abasha kugusenyera no z'umuntu abasha kugusenyera byura wabikora nk'amezi nk'abiri wabikora paka imyaka ibiri se nibishoboka hambwa tuye mwana uyu mwana n'uwacu kabisa urumva abivuga iryo jambo yunga no mu bintu urumva arimo aransubiza hashize bikomeza na nyuma yawe umugabo n'uwo mugore uwo mugore wanjye n'uwo mugabo bansanga hari ako kazi saa munani zibura naguhaye video icyo gihe video warayinyohereje uracyayifite nkeka ko ariko sinzi nshobora kuba narahinduye WhatsApp kuyibona munyabyangura video urayifite turimo iyo video yeze ko nabwo wagiye uhindura nimero kandi iyo video reka nze ndaje nyishake niba utayifite barazabanira ku kazi turaserera ubwaje n'umugabo kabibaze neje bundi ese ubwo nk'icyo gihe barimo bakubwira gute ubwo bari baje barumva baraje kuko bazi ko makora nyine ndi umuseriveri kwagura ibaze n'umuntu araje baraje bashaka ko mbakira mana urumva baraje baje ubundi tugiye gukinga ariko ubushize nabwo bakaba barigeze kuza ariko byo ntabwo niyo mbitindaho bicara nka hariya ariko urumva baragarutse biba nk'ibintu babyukije mu mutwe wanjye rukumva baraje mu rugo baje batumiza ngo nijye kubakira tudushabura mu rugo twakira we ndese ubwo ubona barabikoreraga iki nyine abo bano bantu bashaka mani kumbabaza urumva ibintu byose bakoze ntabwo bigeze bacika intege
So man bro baba bikoze kuya ngo bambabaze the second baraza ariko noneho byo noneho kubite urumva n'ese nongeye ndabona uri kumva baza massages mba nifashite aga telefone kanje umugore araza ati atimeze yo telefone ase habaye iki ngumye yo telefone yewe none ni iki cyabaye ngo uri muri kamera ku kamera sari ikibazo kwa ngo kamera uri kumwe n'uri mugabo wawe ngo hoya bibi ntambara ashaka kunyaka phone yanjye ngo nimo ndafotora umugabo we yego bara yanjye yakubwo nawe wari wafotoye kandi nawe urengeje nkazi mbafotora byahe nabwo wari wafotoye bo bakwiyenjije nje nari mbafotoye nje nawe ni kwa kuntu ushobora kurya umuntu ari kwikeka ibintu kuko arabizi burya niba ubizi ko muri media gutya nkora nk'ibiganiro ushobora kuvuga ati byange bikunde tu ura muri marafotora nkuko rawo murasha kubona nk'ahantu nk'ahantu kavuga turamo ndamuzi n'umunyamakuru marafotora nuko byagenze no zari video yaje ngo mfatane none se wenda munashobora gutibaza kabati bano bantu bakugenze inshuro nyinshi nkuko bikomoza ukabivuga munashobora gutibaza kabasi aba bantu hari kimwe kibazo mwari mufite ikibazo cyo bagiye nimba barakoze ikosa bakaguca inyoma umwana akaboneka na nyuma bakajya bagenda bakwiyereka inshuro nyishi zishoboka ushaka gwitibaza ko badese hari bazo bindi mwari mufitanye uba ngo umuntu akoze ikosa haje umuntu akore ikosa bati runaka naramuye mukiye agahita kuvira mu buzima ariko niwe yagumye kugaruka umuntu ariko rero ke nawe rero ke nawe rero reka nkubwiye sibyo nomba zibazo byinshi cyane kabisa nomba zibazo byinshi buriya ngiye mu buzima bwa sinyishaka guhora ndi kuvuga bari abantu kabisa bariya basigiye banyicira no munsi kuko namwe muri rusange nk'abanyamakuru namwe muri abantu twabanye mu bihe byashize ariko nta no kuma na pole nta duherukana cyarye ah namwe rero umuntu ajya bagarukaho kabisa rero n'undi kumbaza ibibazo byura mugabo sibyo naga bari focus basi mujye mona byibura nawe ugifata na temu yawe ntangire ni inama ariko sinama arazima tuzadukurya dukure dukore ikiganiro birangira mujye mufata gutya nk'abanyamakuru sibyo umusore n'umuntu munamuganirize sibyo mudahujwe ngo dukore ikiganiro birangire bwa kukara agace mba ngira inama nk'abanyamakuru muri rusange nyine mujye mugira n'abantu inama mumenye se runaka ko twabanye ese ubu bimeze gute so rero ubijyanye n'uwo mugabo nago nyikunda kubitindaho uyu mugabo yarambabaje kabisa pe ni nibintu bigaragara n'amaso bura kubona umugabo w'inshuti yawe mwarabanye mwarasangiye noneho bikababaza cyane kuba wa muntu ari wa muntu wabaga uri iruhande rwawe cyane man atari n'umuntu wakuri buriya urakahimukirwa n'umuntu utanazi ariko bikababaza cyane kubona umuntu wa muntu uri iruhande rwawe ahubwo wabakugiraga n'inama ati se ubuzima gutya ni iki wakora gutya na gutya bikafata indi nero kavuga ati mama nawe musaza n'uriya mugabo mugende mujye gutanga inkwano kende mujye kunsabira umugeni mugende mujye gutanga inkwano sinzi ibyo murumva na musore buri bugeyo urumva cyo kintu ko zafata umuntu kavuga ati mugendane abari kumwizera kabisa tu abari umuntu wawe ngo na famiye zawe zari zimwizeye tazi mwize kuko baranavuganaga cyane ari umuntu nyine tuwe inshuti y'umuryango kandi akaba inshuti yanjye so bikababaza cyane kubona ari umuntu ati se mwana ahubwo mba nibutse nk'ibintu nabwiraga ati mwana cyewe man urabona uyu nuza muhoza nako yitwa Morgo Dance muhoza ni amazina yanjye ngiyewe uri kumva kubona umugabo bundi muhoza yaje kuri YouTube aje kunsaba urukundo urabizi umukobwa aza kunsaba urukundo akazajya nyinginga bigira igihe ndamwanga bigira umukobwa abantu bagira ngo ni prank bagira ni filme turi kwikinira umukobwa ndamwanga kabisa pe kuko nge nibaza gukuntu nge gushaka umukobwa byari wabo mani umva nyine sindi kubyake kuko cyo gene mfite imyaka 21 nkibaza nge gushaka umukobwa utaba byari wabo noneho birangije Kenny
birangije ubwo umukobwa agize gutya ura mukobwa urumva umukobwa ahujwe barabanyamakuru kuri kuri noza kwa kinyamakuru cyitwa Nyaruka TV Nyaruka TV ndayivuga bamuza nawe umukobwa akazajya horaza akansangaho nabaga akamwe ngo kaganga ndagukunda mbabare cyo giye moza akoraga juru pack mu kabari urahazi juru pack yakoraga mu kabari mu serivere nta nibyo bari bazi urukumpa muhoza nkazamuka ngumusanga juru pack namwe rero nge n'amafaranga mfite akananegera pe ngo mugende mubonane ngo mugende mubonane gose tubonane muri ya minsi ya mbere kuko uyu mukobwa twamenyaniye kuri YouTube urikumva noneho we Nyaruka TV yaduhuje ubwo icyo giye nyabugo nyabugogo Nyaruka TV uramuhoza uramuhoza twabure nyabugogo duhura hari amasezerano ngiye kujyana na Nyaruka TV ariko twe guhura nyabugogo nkuko wabura n'umufana wawe kobwa arira gutya tu kobwa avuga ukuntu ankunda baramubwiye ati rero tuzabahuze bafashe nimero ye aho ngira ngo n'ibintu birarangiye umukobwa tugere icyo gihe umukobwa icyo giye abanyamakuru bangwa gitumo bansanga nakoraga ncuruza injugu ko gutya ngo aragukunda ngiye imana umukobwa ngiye nkumva nyine kumubwira umuntu mwagunda ukunda ndagukunda byarangoraga umukobwa nawe mbigezeho nanjye ndamukatira biranga umukobwa arahatiriza umukobwa amanutse pfira mu rugo kabe incuti no mukecuru yabaganiriza mukecuru nza kumbwira ati rwa mukobwa nkunda bashaka icyo yaragukunze kandi umuntu wa mukobwa nakina twaye mukecuru nabanza nyine kubikiramo imbaraga tu anyuzamo akababyeyi aravuga turi amukobwa aragukunda bigiriye turambwa ahubwo rero amukobwa utanamushatse ntazaguca mu muryango ubwo bigiriye gihe ariyo ntaje gukora ikiganza ngiyewe n'ura mugore wanjye na mere arikumva ukobwe bigizaho ngaho icyo gihe kwangura umukobwa ajye kumwangura twita ubwo twari tumenyanye hari hashize nanije twanakundanye hari hashize mu mezi amezi abiri ariko muri amezi abiri yatazanaga n'abanyamakuru yansangagaho nakoreraga umunsi umwe yaje nagize anniversaire aza nagize anniversaire man bro yibane niziwe na meze neza urikumva hamba mu nzu yanjye ne gutya bajama baje kunsura gusa niranwe tuntu zu dupeti misingi natunwe kabisa yamaze kunwa ngatungaye nuko umukobwa ebana numbaze nuko naryamanye nawe sinzi ko naryamanye nawe kabisa ashidutse byabaye bako ntago inzoga nginzi ishoboye niyo nanwa tubire kabisa etse ngo uko naziretse ukumva mukobwa ni uwo munsi twamenye twabonanye twe tumaze amezi abiri turi muri kurukuru nkumva abanyamakuru baraje burya gitumo aho noho bishyirwamo imbaraga n'uriya mugabo urikumva birangije umugabo umukobwa yatambwiye ko twite hashize ibyumweru bingaye hari hashize nk'ibyumweru nka bibiri niba atari bitatu umukobwa ngo arambwira atwite ambwiye ngo aratwita ahubwo nabwo ati oke nta kibazo none wa mugabo njyewe nza kumugezaho igitekerezo ndambwira se mani muhoza aratwite bigenze gute ati iki gihe ataye kumbwira uriya mwana wamushaka nakina atwaye urabona cyari mutoya urwumva mani angira inama ndambwira se koko ndashaka gute ati none saso wowe urumva gushaka ntago byakugora ufite abafana bawe ufite abantu bagusupportinga ba diaspora ati nagufasha mana nyine ibintu akabigira nk'ibyo byatari ambwira ko ibintu yabimfashamo ndambwira ati shabiragoranye cyane pe ubwo yandi maze gukubita ubwo inda yambwiye urumva byageze kubita ukwezi sasa none umugabo akajya ambwira ati mwumva ngi ibintu byagaragara kuvuga ati wamuteye inda umugore yarabimbwiye kuna mutinda kandi mwari mumaze ubwa amezi abiri mukundanye hasa nge nakundanye nawe ubwo mwari mumenyanye noneho ubwo abawumva byageze genda mwemerera uramwemerera mu bana bwo hashize amezi abiri ubwo mumenyanye urumva mwaramenyanye hazamizo kururukururu banza wumve neza iwe urumva mu mezi muri ayo mezi abiri ajya kubafata atatu ivumva nibwo ibinyamakuru bitangazamakuru gutya bakaza gutyo umukobwa yansabye urukunda nyirukanga kuri YouTube kwa kunusha kubona Bruce Melody ati Bruce Melody ngo ndagukunda urana nguyu nguzu uyu nguyu platine
oyi platine buriya mugore kuntu yamwirukanseho urabizi ayo matekura yazi yamwirukankaga amusaba urukundo kandi namusaba urugiye nuwo ngo nawe bitewe nuko nawe yarafite icyo ashaka niwe yahoraga musaba ko dukundana akajyazi wanjye burigiye ariko iyo nshuro twagiye kubikora yaramaze kuza nka kane ko ayaza gutyo bikamwintu bisanzwe nkamwima n'umwanya uri kumva kuko yabanjije kuzajyaza pikaba nyine tu vuga ati umukobwa shwishwida yarererere we waramutinyaga wabonaga rwose eh ari awenda afite nk'ibindi bintu ashaka none nge birangije sinzi nange ikintu ibyo bintu nyine byaje kuba tu shiduka nange ngize gute ibintu mbikoze habwo kumara kubikora uriya mugabo ngiyewe narumva n'umuntu twahere icyo gihe ngiyewe ndagenda kumugisha inama ndabwira ati rero wa mugabo we sibyo wa muntu ucuti yanjye byagenze gutya na gutya uri kumva ntabyenze gutya na gutya ariko ambwiye ko atwite se n'iki kintu umuntu yakora arambwira ati eh aratwite ubwo mwiya minsi yari ishize bari ba bantu nyine tu mbizi yari abantu nyine urumva ni uriya mugabo niwe waduhuje n'uriya mugore aho najyaga hose nibyo na umva rimwe nemwe akadufata akadutwara akatugura akantu tugasangira nkafata moto naha undi akambwira ati reka muherekeze ngo mugeze imbere njye nkajya ngo ibintu birangirire naho ngaho sasa sibwo ambwiye ngo atangiye kungira inama yo gukora ubukwe akambwira nta n'ijana mfite byabayeho ngabangira inama ndambwira rero nta mafaranga mfite arambwira niba nta mafaranga mfite rero reka nko ku buryo ki wabona amafaranga uri kumva yaraboro kujya gutera ivi twagiye gutera ivi ariko njye nta n'amafaranga mfite kuko arambwira ati n'usasa wowe ubuge wowe genda ujye gutera ivi banze umupropose ariko umukobwa nagenda namupropose ibintu byose nibo babyishyuye aho nashyizeho ni make yanjye uri kumva mana umuniga mbere ukuntu azamba hafi abadiyasipora bazamfasha aze gutera ivi ntanga igitekerezo nyine cy'uko nakora ubukwe kubyara rwose abadiyasipora baramfasha tu abonye mo ibiceri bike navuga ati kuko mfite angari kanani nshaka ndi mubyeyi ariko akagira ibibura wa mugabo akambwira ati wibi nzabigufasha ageze igihe ngiye sinjya no gufunga n'uriya muntu uzura ubukaritasi n'amagambo maremare cyangwa menshi ubwo noneho bigeze igihe aha mugabo urumva twamaze gutera ivi ubwo wagiraho gahunda avuga ati no sasa igihe numva n'umutima wanjye w'umukobwa uburyo twita umwana nanjye mbishyiramo imbaraga cyane ukazingira gutya saba amafaranga mu rugo nabo ndabataka ndibuka mbere narize gutya nicanye na meri mu nzu mpande numva byageze igihe umukecuru ubwo yari yaremeye ariko aza kumenya amakuru kuri uwo mukobwa ahangaha ati wa mwana we wihubuka gukora ubukwe sibyo ahubwo mwana abana uko ukazakora nyuma ndarira mu nzu ndanabwira ati meri ngiye mutemeye ko njye nakora ubukwe sinzi kabisa ngiye byanjye inama kabisa ndarira umukecuru nawe bagira baranirirana kabisa banga no kumfasha barambwira ati wa mwana we niba ushaka uko uzabyikorera imiryango bakuru banjye bo kwa data tuvugana kuri papa ngewe ndabinginga byibura nibaze banansapotinga reka da birangije noneho ubukwe bigenda gute ubukwe mbwiringa ho mani byo mbwiringa muri bishoboka wa mugabo nawe ngungu birangije ibyo mbese yarabikoze sibwo abonye gutya mbonye udufaranga duke cyangwa ati amaze kubona ko ubukwe na bupanze bigeze kure cyangwa atamugoresha ubuzima ngo kuregere ibigo n'ubushobozi bwo gucyara gutya abona nawe mukangara ati abona ko umurenge byose bikoze ko umaze gukora umurenge wavuyemo ninjiye mu zindi boro abonye umurenge warangiye umurenge warangiye amwise swaga ndende ntabwo ukuntu nzabona imodoka ntabwo ukuntu azansapotinga anyizeza n'imodoka nzagendamo naho nzakorera n'ubukwe atari kumuza mu bane cyangwa mbona y'abantu umugabo aravuga ati niga ni iyi ngiyi kabisa inshuti ni iyi kabisa ahubwo nabonaga n'abanyamakuru bane batabwa mu banyamakuru mwiza mwese muri aho ngaho gusa ahubwo umuntu ni uyu nguyu baba diyasipora banaboheje amafaranga bakayafata bakanyuza iwe akayarya bagiye no kubona byinshi ahubwo yazanye nyuma akavuga ngo ngewe
Ese nagiye umugore wenda yagukwe paganga ajye kuri uwo muntu byibuze naho hari nk'ibimenyetso bifatika waba warabonye icyo gihe tureke oya mutarabana cyagiye mwakunanaga nabo mwashobora nko guhana gahunda ngagukwepe cyangwa se umenye bitunguranye ko yarari kumwe n'uwo muvandimwe byibuze nda usibye umuntu waba warabikubwiye nawe ubwawe ari byo ube wariboneye ibyo nge sinabishingiragaho kuko twabanaga cyane umugabo gutya akaduhuza kicara akaba yangura iyo fanta ubwo niwe yashaka gura umugore yaramuhamagaraga nanjye akamumagara nkazi akamugura fanta nanjye akangurira indi tugasangira twicirana twajya gutaha rimwe na rimwe akambwira ati fata akamoto ndakishyura agahita amfatira moto Netanyira gatambwa ati reka mfatira kamoto nawe ugende nawe ndiye ko nabona kamoto harayepfa nabagire gute yagenda ahubwo nge narengaho nagenda nabo bakajya mu byabo ibyo borman nabibwiye n'umusista ebana sinavuga izina bamwita de jam no mone kama twabana n'umusista twakoranaga rwa rutabura ndego no mozi twa koko namumenye buri hano no rero na my code byose nawe yamuririye mu cyumba cyarahepfo byose ibyo yamenye mutarabana ariko mutarakora ubukwe tutarakora ubukwe ariko
Bigeze nyuma mani haso za life ubwo umugore byo ngibyo bivaho bigere nyuma business irahomba mbona amafaranga ndi yabagara uri mwibyo bintu habumbona ibintu byashizemo kuko nge nabaga nigurukiye kirenyuma nabwo none nibemeze gukereka twimuka I Kigali tujye gufondira ubuzima dore mfite cano yange tuzadushaka kuntu twakora nk'ibiganiro byo ku munsi naje kugura license Hefite gahunda wibuke muri bijana mfite zo bifite gahunda kuzankoresha cano yange. Kizina nyine dumukubana umugore kwa kundi ubwo mana sinanyuze muri haso z'ubuzima ubwo urumva umugore nitwumvikana ubwo mwiyo minsi yazaga nayo Kigali umugore kuryamana. Sha cyo koza cyo ibintu navuga ngo honeymoon ngiye nayemaze mu kwezi kumwe n'igice. Kwezi kumwe n'igice nge nibwo namaze muri honeymoon kabisa mbona urugaru ari ijuru ari deni ibi nari uburyohe honeymoon nge nayibonye mu gihe cy'ukwezi n'igice cyo sinzi ko cyagezemo cyako ari nk'ukwezi kumwe aho ngo bamara amezi atatu mani bro amezi atatu oyamaranyemo n'umwe gute muri honeymoon kumugore umukimugeza mu rugo mwamaze gukora igikwe ubundi ushaka no kwibona neza ubundi ushaka kwibona mu gitondo bukeye tubona wa muntu yahinduye isura niba ari iminkanyaro yuwa utabona gukobona yaje nibwo tubona umuntu yahindutse byatari jyani mu nicyo gengeye na nyimazemo ariko nyine bekaba abanyamakuru bakaza umva umwana amaze kuvuka nkingarwa no kwita kuri wa mugore n'umwana mbitaho bihagije ati urugo Oya aho naba mbeshye byo nago byigeze bibaho kuko urumva umwe twagiye kubana deje nda imaze kugira amezi atatu umugore yatangiye kuva iwanje ari ku mugore amaze kubyara kereka niba aragiye mu gihe cyo kujya gupimisha inda karenga ariko oya nzi ko yenda nago oya nago nabihagara ariko nago yigeze banza atarajya uko yazaga kare mu bibera byo gupimisha inda ariko nawe byo nago yazaga ubwo yaje nyuma umugore amaze kubyara none ubigezeho olaye umugabo none sibwo nimukiye Kigali nimukiye Kigali meze nk'umuntu ukoje agati mu ntoza iwe we yabonye ibintu bimaze gushaka n'inzu nikodeshaga amafaranga menshi wambwira buryo kituje Kigali
niyo twabuzima nyine busa no bwa koro ntanje nunga muryi wako kunsanga kuko ibyo ambira nibyo ariko igitekerezo ni wari ukimaye ntanje saka kuko nibyo kuko buriya na famiye uretse abo mu rugo bari bariyo ariko no bareka twazi naha cano yange ngabona ukuntu nyikoresha mu biganiro numva naye arayimbwe numva kuko nibyo sori gatoya eh ngahe nguko rero umugore turabanye nibwo none umeze nk'umuntu ukoresha agati munozi yamaye nka twata bidakubise kabiri umugabo ubwo umugore icyo gihe nahise ngi musanze nkave musanze nkaba nibe nimo nakora utuntu tw'uturaka ahubwo none birangije iniga man ubwo umugore ntibarajyagayo ntago mbize umugore sasa none yahise aba nk'inyamaswa arambwira ngo rimwe mu kwezi kubikora ngo wapi ngo na santima kwa nini na santima ndamubwira ati walai ibintu uri kumbwira ntabwo ndi kubyumva aba nkubize ngo kwezi ubwo bwa mbere bwabanje kuzankubita icyumweru ariko genda bihasoringa uri kumva ariko mani nge byose ndihangana muzungu wambwiraga we yarabuye yarambwira ati numva na santima ariko mbifata wenda yuko yenda yaribatse kuba arashize nk'amezi nk'ane ane yibarutse ajya kuba muri atanu ntabwo niba yenda abakuru niba babizi niba umuntu atabikora simbizi ntabwo njye nakamenye wambwira ati yashaka ko tubikora twabikoraga atabishaka I don't know ubu birangije ageze inaha umugore ahubwo niba arabonaga n'uwo mugabo kuko numva twaribana gutyo njye nawe uri kumva ntabwo mbizi umugore none sasa amva akajya ahagara gutyo uku uri kumva kamubona gutya ngo aracecetse agenda gutyo uku hewe we yageze akazajya ahagara kamera gutyo uku ngo kuku akambwira yere ati njye na santima none ubwo ntibabonaga n'uwo mugabo simbizi bikubite kabiri umugabo nawe sasa ngo bije bikurikiranye nshaka umwana wanjye ati umwana muzima n'uwawe gutya na gutya ngo nagufashije ibi n'ibi n'ibi ngo ubonaga ngo ari muhe nabaga nkufitiye umugabo akabimbwira ibyo bintu bivaho ngaho biragutya akazajya baramamagara umugore se sheri uyu mugabo ko arimo arambwira ngo umwana wiwe si ibintu n'ibiki ngo ibyo ni ibyanyu bana ngo mujye mubyivugana niba mufite ibyo mpfa simbizi amatiku yanyu ngo ngiye nayishinga oke bikubite kabiri ongera amamagare ambwira atari ku bundi ngo wa mugabo we ajya amamagara nyine ngo kaganga umwana wamumeje inyinga mwimenyera bigeraho ngaho undi munsi bikurikiyeho naje mu cyumba ati gukora inkuru ye niwe wari wadukoresheje urabyibuka neza umunsi umwana twamusiganaga kumuterura oya wari uhari wivuga ariko banyamakuru namwe nimo gufata ibintu ngo mujye kubica ku ruhande mujye muvuga ibintu mwabonye biri honest man bro nimo gafata ibintu ngo mujye kubikinga inyuma ujye uvuga iki warabibonye cyangwa ntabwo wibonye ndi gusiganaho umwana aho ngaho yari kuri kamera yawe tuye twaje mu kigano cyawe si wari uhari warabibonye ariko yego se sawa hari oya mana abanyamakuru namwe mana mujya mujya mufata ibintu mukajya kubishyira ngo uri kumva umwana tumusiganaho ngaho icyo gihe na rugamba tuye tunari kumwe umwana nkamuterura ngo umirize umwana wanjye njye nkagira ni mwimuhe z'umuntu akunda umwana mani njye umwana nka mu mwaka undi akambwira ngo mumeze umwana wanjye uri kumva njye ngira ngo ni urwenya mbihuza n'uriya ahubwo turanase ahubwo noneho nanjye mu mwaka ku ngufu ntamara gutsimbura agasigara yigamba akigamba mwicaranye namwe abanyamakuru mwese mwabaga mwiciye hariya muri nka batanu mwese akabigamba ukuntu uriya mwana ari iki ari uwe ariko mwebwe naza nabavugisha mukabifata nk'abantu batabizi nimujye n'ikintu kimwe munambwira kandi ibintu byose mubizi uri kumva ari wese wambwiraga iki ari nuza se uriya dano kuri kigali tufite yambwiraga iki se harya ni bandi rugamba nayo inshuti yanjye yambwiraga iki se mwese nyine tumwarabirebaga ahubwo mukabona ukuntu ndimo ndasara n'umugore mwakuba twashwanye mukabirebesha amaso gutyo gusa nta n'inama mwagira n'umuntu njye nzajyana n'abanenga abanyamakuru
kuri mwese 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 muri babandi mu mubona umuntu muzajya mwumva umuntu uko bahaye interview mu mushaka umuntu mujye mufata n'abantu mwakoranye ibiganiro mu bagira inama ni umuntu abafasha sabe muzwe n'ibiganiro nta muntu numwe wigeze unambwira ngo urumva mani bro ibintu gutya mbize gutya na gutya reba ukundi kuntu wabyira gute wabigenza niba ari nibyo ukora ubyikorera habwo mwebwe nyine tu he turashkwanye gutye muri hehe je ni zina ry'Imana abanyamakuru muri abana babi man umvase nge nago naje kuvuga nguriya muntu ngiye muvuze njyananyica n'ubuzima bwanje aka kandi mo ndafonda life yanjye urukumva mba nimo narwanira ndirodo kuvuga se ni ndamuka mvuze uriya mugabo se birama se guhita nishyura inzu amezi abiri ese ni ramuka mbivuze kura mugabo mukomeje kumuvuga ndeta mbona icyo kurya mu nzu nimbivuga se ndeta mbona matera nziza kuryamo mana ngenzi life yanjye jura mugabo sinzonya no kumuvuga reka tubanze tuve muri divorce man kuri 24 z'ukwezi kwa karindwi bibanzibira nibwo umwanzuro w'urukiko zakemuka ariko mana ngende mu buzima mana ubutari bwiza nge gutyo ku nguko ubona uko nk'abantu bagurutya mbona kwitangaza mu kurungewe ibiki nibiki nge nekeje ubuzima ndimo akakanye naho mvuga ngo nge ubwange naringeze nge ntago nagakwiye mana kuba ngewe ndi wa muntu ndi kwifuza ndi guhangayikishwa no kwangu ndishyura inzu ibaze kwishyura inzu 30 kamangayikisha ubundi mamezi abiri gundi mamezi abiri yanga 60,000 ariko nkaba ndi wa muntu wabaga mu nzu yakodeshwaga muri 100,000 ngayibaze bigeze kuri urwo rwego ore kuyagira make se warayishyuraga aje mubereka none se wenda kagana ajya ngo ibintu bibiri byoje umunsi wa kugenda ari kino rwa mukoreye kibo yagiye marise ko yagiye ahubwo umugabo yakomeje amamagaga akambwira ngo ashaka umwana we ngabwira umugati rero ibintu maze kuba too much hanange gufata amafaranga mu kibina reka nimfata amafaranga kuko umugore agiye kuri bonane ku itariki 20 bonane harya byari mu kwa 12 zo kwa 12 yari mu kwa 12 yari ku itariki ya mbere kwa 12 cyangwa ya mbere y'ukwa mbere ko bonane ku itariki ya mbere yagiye ba ya mbere kwa kangahe bonane yagiye kuri bonane uri kumva yagiye kuri bonane ariko twapanze ko tuzapimisha ADN kuko umugabo byemaze kuba byinshi no mu mutwe wanjye bigakubitiraho naho ngaho ku mwana guhangana nawe nibimenyetso gutya mbona binagaragara n'umwana umwana atashaka ko nanamufata uri kumva umugore hoya byabaye mana ukansubize mana yes uri kumva mbye byose navana uri kanzapimisha DNA uri kumva birangije umugore icyo gitekyo twe twahanye aranyemerera abagenzi ubwo twari kujya ku itariki twe kujya ku itariki enye igihe kigiye kugera umugore ku itariki ya mbere ako ni muhuye kwezi kwekwezira kwekwezi ni mu kwezi kwa mbere tu kuko nibwo bonani yari ibaye umugore yagize gute ngo ntavuye mara mu rugo ndabwo nange ngiye Musanze gukora inkuru mukubita inote ya Senkani ubwo sister yari ari mushiki wanjye uri kumva mushiki wa nabwo ati noneho sasa ubwo nemba nahise mubwira muze mbanze mbajyane muri salo tujya muri salo hano muri Karabaye ni muri Karabaye ko harya muri zanci hoya muce za Kimisaga nyine mu handi hejuru munsi nabikono ahantu nyina abo pampa abamani utaragira panda ni amano sinzi muri ara kamuhoza haramahantu gurutyano ara gasoko none sasa birangije mugore bajyana muri salon abwa to sasa no mwebwe 50,000 uvuze kujya ku mugore yambwiye ngo arashaka kugura dukwetu abana no ragura gakwetu ka kenze handi ni ndumva mu rukoreshemo nk'icumi mu bantu babiri nsize mu rugo muteka inyama mu cyoro hari gazi rari na cyozo kindi cyumokera kemu kugenda
Simba bwiye nyine umbwiye ati nino muraza no gutemberamo ngiye nagarutse nsanga umugore yagiye. Mpamagari wabo ati twabonye azi. Niko kujya hanze mana ngiye ndahasuye nkazamamagara umugore ninginga nakoze ikivuga basi cyo nakoze nsaba imbabazi. Umugore ambere kirumba gutyo birinda ubwo ambwira ati sasha ko tubana. Singaruka kubyo navuze inyuma ngiye hanze. We ni icyemezo we yafashe. Nta na kimwe azakivuge. Nta na kimwe. Nubu ngubu no kuri kamera bana ntaga yavuga ikize. Yo urumva avuga ngo twapfuye iki ngiki. Kirahari se yavuga ikidahari. None se kuvuga ngo suwanje ko ari umuntu yavugaga. None se nyine. Mu kigano umva byo kuvuga ngo nashatse kumukubita aho yarabishye. Aho ngo namubwiraga nabi. Byari ngombwa namubwiye nabi kuko urumva umugore umugabo ari kumbwira ngo umwana nuwe. Umugabo ati mufite ibyo mupfa. Ntari gushaka ise umubwira we. Umuntu emara gusengera urumva ari kukuba cyangwa n'abagusengera. Ngo bya ni bya naka kanye agenda naka kazi ari mu kigano avuze. Ngo ni gute ngo abantu ngo niba afite ibyo bapfa ngo nyine ngo afite ibyo bapfa byabo. Gurya na gurya kugwo nibyo nibyaho mani nje mpamvu binagaruka nje mu nyine ikibazo ntaka kanya ano kambaza ibazo byinshi mana ngiye kubyo byose mana ngiye mba ni gutekereza haso z'ukuntu ngiye mu rugo rwa kuno wa mwana mwitagaho uri kumva umugabo avuga ko umwana ari uwe umugore akavuga ko umwana ari uwanjye bose utekereza iki aya nandishye nshaka ngiye nandishye nshaka nazo nyine nge nshaka kumenya uburenganzira bw'umwana uri kumva mubwiraze ndi gushaka uburenganzira bw'umwana nge mbumenye urukumva mukurikirane kuko aka kanya riba rirazi nta kintu umugore ambaza niba uriya mwana ari uwe amumenye niba ari uwanjye mumenye okay nyine nanjye biramuhangayikije oya urumva mu yatakwaka indezo nabyo bari ikibazo mu bindi kubera yuko urigayo urinenga fata ubundi ndi umugabo gute nakora ibi ngibi nibi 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 kumva nyine nawe kumva nyine birimo biragukrash ndi umugabo uriya mwana gutya na gutya ese niba ari uwanjye kuki namufasha mani bro aka afite ubushobozi buhe yeze amashuri angahe se akora iki se ako mwajye mani izo haso zose simacana kuzimenya afite uko bayeho afite uko mbayeho adono man iwe niwe birimo bintu byose byo mu nkiko niwe uri no kwishyura no mu nkiko ahora amata gutandukana nta n'ijana rya ninatanga mu nkiko byose n'ubyirukankamo hari ikintu nshaka kumbaza ngo hari igihe byose bizashira ngo hari igihe byose bizashira ngo ibibazo
ngo imisozi ihinduka ibibaya ngura imana nyamana yari kugira usoze kabisa yewe uri wa mugabo ahubwo ngiye nshaka ibyo ngibyo mana umva se keni wowe ibyo bingibyo byabayeho ngaruke no kuwo muntu ngo ni uwo nguwo ni koko ba koko ni benshi kuko ucuruza imodoka sha urumva kuko ucuruza imodoka mani mu mujyi urumva we yarambwiye ati yesu ureba mwe nakubwiraga ati urumva yabimbwiye mbere before mbibona the second bya aribwo ari kumbwira ati dore bimwe nakubwiraga naho yaramuri amaze kumurya mutinda ariko muhoza nanasoza muhoza nawe inde aya kuvuga ibyo nahavuze muhoza ahubwo abantu uko yashyizemo ubujiji n'ubwana bwinshi mu mutwe na mesaje yamba mugira inama nubwo yari asanze uriya mwana ubwo bamugavuga umwana nuwe ntabwo yari kwahukana ahubwo ari kumbwira ati rero mugabo wanjye nanjye nabonye byaragenze gutya na gutya ahubwo reka nzakubyara umwana mwana ibintu tugahita tubigira gutyo uko njye nta kibazo naramukundaga mani bro hashiraga iminota twabaga turi kumwe turi no guhangana hari iminota itanu washiraga navuze ijambo muhoza yarashiraga navuze mu moze ngira mukundaga mani byadanje ahubwo abantu tugira urukundo twabuze abantu bafite urukundo nk'urwacu mani ese nijo wazamuye umukobwa dukundana koko njye ngira urukundo abuze umuntu nk'uno uko mukunda kabisa nta muntu ushaka umukunzi koko basi inde ntangize ngo ni no uriya muntu niko bimeze so ni danje kabisa nyine ni uko nguko gusa reka nsoze urana tujye tunagana ubundi mu buzi tunyuzemo twiteye na brag niba utanzana gutumira tujye tugana ibi ntabwo nshaka no kuzana no gukora ikiganiro mvuga ngo ukuriya muntu uriya muntu bari abo bari bameze gutya ati cye mvuga umuntu umwe keni reka nsoze ntabwo mpa nshaka kuvugana kuri abari abantu cyane dore n'amasaha nagiye kandi ubona ko uri kunyiciragaho ntabwo aba ari sawa kabisa uri kuzana ibigambo by'uriya mu karitasi ngewe we ceketu sha uzaceketura n'umuntu ugendana mu